Ku isaha isambiri za ninjoro kira saa tatu za ninjoro nibwo mu murenge wa Gatsata ku kiraro gitandukanye umurenge wa Kimisagara ndetse n'uwa Gatsata ku mazi azwi nka ya Nyabugogo hasanzwe umugore witwa Uwamahoro Francine agiye kujugunya umwana muri aya mazi ya mazi abaturage bakamukomera karuru. Ibyo aba baturage batangarije BTN TV ko ibyo uyu mugore yakoze ari amahano. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV batangariza BTN TV ko uyu mugore yaba afite impamvu yabamuteye kuza kujugunya uyu mwana muri aya mazi. Bahana hanyu umwana agiye nabibonye umugabo ari kwirukanka ajyana umwana baravuga ngo uyu mumama yarajugunye umwana muri Nyabarongo kuko nejo bajugunye batoye umumama nawe wajugunye umwana muhano muri Nyabarongo. Tugira ngo rero nawe amujugunyemo ariko uyu mumama kuko nkuko twabibonye nkuko bari bari kumuhanahana nimba yaramujugunyemo umugore yari mu makosa kuko nari impamvu yo guta umwana uri kumva ni ikosa rikomeye kuko aramutse amutaye byaba ari ibibazo agusa yari yamutaye amakuru ndi kumva ngo umugabo yagiye gusambana da umwana nubwo umugabo yakunanira wamureka ukamurera kuko umwana aba yarakuriye kubyumva uyu mugabo ngo yagiye kundaya ngo amukiye inyuma ngo uyu ngo arabyumva ngo agira umujinya ngo yuko ngo amukiye inyuma ajya kujugunya umwana ngo niho bahereye barwana niho makuru twabaje gusanga ariko ikigaragara cyo uyu mumama nimba umwana aramuruhije ntago aba yarwanya arambitse umwana hasi kuko ibintu yagaragaje kwari ukugaragaza ko umwana aragiye kumujugunya ni ku ruhande rw'uyu mubyeyi Uwamahoro Francine atangariza BTN TV ko atigeze atekereza kumujugunyamo ahubwo ari ikibazo yari afitanye n'umugabo ahazwi nko mu kiderenga asanga umugabo ari kumwe n'izindi ndaya icyamuteye gushyira umwana hasi ngo babe babasha gukirana ngo dore ko yari ari kumwaka amafaranga yo kujyana umwana kwa muganga uyu mugabo akamutera utwatsi akigumanira n'indaya ibyumweru bitatu dutandukanye arangije rero yashaje kureba umwana mu gihe aje kureba umwana oya atagira abantu aje kureba umwana nyine ahantu ncururiza imyenda noneho rero ahita asanga akana kandirera umwana mama ako yaje kugatwara arangije ndamubwanira reka duhenda hahenze no mama ye gutwara umwana we tumuhamane nahise njyana wa mama ahantu impande y'akabari mu kabari tujya kugurira wa mama ntanga amafaranga 400 ngura virunga ebyiri bangarura 1600 wa mugabo arayafata ayafashe rero mu kanya gato yababanza ni undi mwana yaguye ava ku ishuri njya kumugira ubwo ngubwo njya mba ngiye kumudodesha hano muri iri vuriro ry'ahangaha banca 13 mpamagara uriya mugabo yaransigaraniwe uno mwana kuko namanutse nirukanka ndamubwira nizana ya mafaranga dukomanye twishyurira umwana mutahane arangije igihe azanye aje ntiyama ya mafaranga ahubwo atangira kumbwira ibintu binyuranye nazi arambwira ati noneho akira he ku mwana igihe metse umwana nzamutse umugabo ahita nyoba ahita agenda atamaye cya cyatandatu nanjye ngira umushinya ko nsigaye umufuka nta kintu kirimo mpita mukurikira mufatira amahanga aha munsi ndamubwira nimero z'icyatandatu cyanjye nicyo dupfuye nta kindi kintu dupfuye bamwe mu babyeyi babonye ibyo uyu mugore bamuha inkwene kandi banasaba ko uyu mwana yahabwa ubutabera akaba yajyanwa kwa muganga dore ko yari yamaze kuvunwa akaboko ubonye uyu niriwe muzunguzanya guhera mu gitondo kugeza amasaha none umwana aramunaniye amuteretse ku nkombe aragiye ejo ntabo bakuye hano mu mazi bamushyize mu mufuka umwana asaragwa oya ntabwo bikwiye uwo mumama bamuhana abyakiriye nk'umuntu wari ugiye kumujugunya pe bitewe n'ibyo tumaze iminsi tubona twabyakiriye nk'umuntu wari ntabwo bikwiye nk'umuntu w'umumama watwariye umwana amezi 9 ntabwo ibyo bintu bikwiriye umubyeyi twakubukaga kuri iki kiraro gihuza umurenge wa Kimisagara ndetse n'umurenge wa Gatsata hari ku isaha y'isaa tatu za ninjoro ubwo ubuyobozi bw'umudugudu ndetse n'ubwa polisi bwari busabye uyu mugabo ndetse n'umudamu kujyana uyu mwana kwa muganga ni mu gihe tariki 19 ku cyumweru nabwo hamenyekanye amakuru y'umubyeyi wari wafashe umwana akamushyira mu mafuka akamujugunya muri iyi mazi uyu mwana akaza gukurwamo n'abaturage ibyo aba baturage bakomeza kuvuga ko ibintu byo kujugunya abana muri iyi mpazi bikomeza gufata iyindi ntera bagasaba ubuyobozi ko bwakongera umutekano kuri iyi ruhurura ya Nyabugogo izwi nka mazi kugira ngo bajye babasha gukoma mu nkokora aba bagizi banabibaza kujugunya abana muri iyi ruhurura njye ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali
Aba baturage bo mu karere ka Ngororero baza kuremeza ko ryavunga ryo mu karere ka Nyabihu baravuga ko bagorwa no kubonaho banyura kubera ko muhanda banyuraga mutakiri nyabagendwa bitewe n'ikibazo cy'amazi y'umugezi ya Yobye maze yigabiza uwo muhanda ku buryo ngo kuri ubu kunyuramo bitaborohera bigatuma biyambaza abasore bahora aha hantu bihangiye umurimo wo kwambutsa abantu babahetse ku mugongo cyangwa se ku rutugu ku buryo umuturage udafite amafaranga kandi agomba kwambuka ahitamo guhebera urwaje akavogera muri ayo mazi abenshi ngo bikaba bibatera ubwoba dore ko hari ubwo umugezi wuzuye cyane umugezi guraza gutwara umuhanda urabona ko gwatayire aha kurya guraza guza ahangaha ubu rero iyo guzuye garenza aha ntapfa kuyihaca kereka abasore bafite imbaraga bakadushyira mu mugogo bakaduhera ubwo iyo ufite nayo imbaraga urayasha banga yuzi koga uruzi naho iyo utabishoboye rero n'ugutanga 500 bakaguhera ari hameze neza amazi gaca hakujya iyo hakujya warangiza tukanyura hano ari umuhanda n'imodoka zikahanyura ukambuka nta kibazo natwe abatagira ibindi binyabiziga tukahambuka neza n'amaguru none cyabaye ikibazo amazi gaje hano amazi garayobye tuburaho tunyura ni umuhanda twanyuragamo kugeza kuva kera guvavunga guzamuka guja muri mu imuramba aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabafasha amazi ayo mazi agasubizwaho yahoze anyura mbere cyangwa se hagashakishwa uburyo hakuba kwikiraro kinini kugira ngo abaturage badakomeza kubangamirwa dore ko ngo hari n'abajya batwarwa n'ayo mazi hari umugabo waha mu murinzi kugeza ari umutwara hari undi wiyiruguru muri jomba yaramanutse nawe ruramujyana uko mwaba dukora ubuvugizi aya mazi gagasubura wenda bakaraba uburyo bayakugira batanze ubufasha aya mazi bakayobora iyo gahoze iri hakurya noneho gasubira hakurya uyu muhanda ukongera ukagenda Umuyobozi w'akarere ka Ngororero bwana Nkusi Christophe aravuga ko ikibazo cy'uyu muhanda wibasiwe n'amazi y'umugezi ya Yobye bakizi bakaba bafite gahunda yo kuwukora mu mishinga migari yo gutunganya imihanda cy'uwo mugezi wa Yobye uriya muhanda uri mu mihanda igiye gukorwa nukorwa rero n'icyo kizarebwaho kugira ngo ayo mazi ayoborwe ahagomba kuyoborwa na wa muhanda ukorwe muri ya gahunda yo kugira ngo dufasilite cyangwa tworohereze ubuhahirane hagati y'ibice bitandukanye by'akarere ndetse n'utundi turere duturanye ubusanzwe uyu mugezi wayobeye mu muhanda utandukanye umurenge wa Matyazo w'akarere ka Ngororero ndetse n'umurenge wa Shyira w'akarere ka Nyabihu kugeza ubu rero hahoze umuhanda hakaba harahindutse umugezi utemba ku buryo ngo byakomye mu nkokora guhahirana no kugendererana hagati y'abaturage bo mu turere twahuzwaga n'uwo muhanda Gasto Nirembere BTN TV Uyu ni Fabrice Giraneza umwana w'imyaka 10 utuye mu mudugudu wa Kampigika akagari k'Inyambo umurenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana wahuye n'ikibazo cy'uburwayi bw'umutima ubwo yari afite imyaka 7 uyu munsi uburwayi awumaranye imyaka 3 nyuma yuko bagiye mu bitaro bitandukanye yivuza iki kibazo cy'uburwayi bw'umutima cyakomeje gufata indi ntera aho umubyeyi we Epiphanie Nyiransabimana yabwiye ko uyu mwana we agomba kujya kubagwa iki gice cy'umutima kirwaye kugira ngo akire igikomeje kumubera ihurizo kikaba ari ikibazo cy'amikoro kuko bisaba amafaranga menshi kugira ngo ubuzima bw'uyu mwana burokorwe aha akaba ari hahera asaba umugiraneza wese ko yamufasha uyu mwana akabona ubuvuzi nyirantwitwa Nyiransabimana Epiphanie ikibazo mfite naje kurwaza umwana agwara umutima naravuje yemwe ntaramenya ko ari umutima ndavuza kwa muganga bakagenda bakabura indwara bwacya ntagisubirayo bakabura indwara uwo mwana wo koroherwa akarenga imiti bampaye ntigire kimumarira naje kumenya ko ari umutima bigeze bwa ku munota wa nyuma ubwo nagiye mu bitaro i Masaka banyereza i Kanombe bamunyuza mu cyuma basanga agwaye umutima Umutima awumaranye imyaka 3 nabaye mu bitaro i Kanombe namazeyo ngiye kirekire i Masaka nabayeyo aho bigeze ubushobozi bwo kumuvuza burabura ku buryo na n'isaha no ku i Kanombe ntari nkibishoboye kandi umutima bambwira yuko kugira ngo uzakire ari ukubaga nta bushobozi nabona bwo kubaga ngo bisaba kujya hanze bakawubaga mu Rwanda bawubaga ntabwo bapfa kuboneka ubwo rero nagiraga ngo bagira neza bamfasha rwose bakantera inkunga yo kumuvuza kuko abo ngubu bafite amaze kugira imyaka 10
yarigaga mu mwaka wa yarageze mu mwaka wa kabiri yari n'umuhanga pe yari afite ubwenge yarageze mu mwaka wa kabiri ariko kwiga byarahagaze aho kwiyongera ari gusubira inyuma wagira icyo mfasha yangirira neza kamfasha kugira ngo ndebe ko umwana yakira arasubira no ku ishuri. Umwana Fabrice Giraneza akaba yarafashwe n'indwara y'umutima ubwo yaratangiye kwiga amashuri abanza kubera iki kibazo kwiga byahise bihagarara atangira guhangana no kwivuza bitewe n'intera uburwayi bw'umutima wamaze kugeraho. Uyu munsi mu rugo afashwa guhumeka n'icyuma kimuha umwuka icyerekana ko akeneye ubutabazi bwihuse. Ni mu gihe ushobora gufasha uyu mwana unyuze kuri iyo nimero ya telefoni maze akabasha kubona ubuzima. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu Murenge wa Muyumbu, mu Karere ka Rwamagana ho mu Ntara y'Iburasirazuba.